ejuru yugenje ejuru yuhanga ejuru yutwari no gukomera kose ejuru ya byose niwe byose ejuru ya byose niwe byose ejuru yugenje ejuru yuhanga ejuru yutwari no gukomera kose ejuru ya byose Jesus, I can't get
Kugira ibyiringiro by'igihe gitoya kandi byose mu ijuru.
tuje kwa chila na kula ni Morebu na kula ni Eshadai kane ndabizi neza yuko Yesu yabagiriye neza uko yari kera n'uyu munsi niko ari Imana ibahumugisha cyane kumva ubutumwa bwiza
Ah!
Yesu iyo watangije umurimo awutangiza ahantu ataraha abamukira aha n'abangarukiyeho kugira Eliya uko numvaga bitari yakunda kubera impamvu ariko ntekereza ko yatekereje gashekero gatenga nyanza heroboni y'amazina yose sinibu ariko reka musore pasite nawe ahaguruke uyu mu pasite amenyerezwa umurimo wa gishumba yamenyererezwa ahangaha kuba yageze ahangaha rero mani ubwo mugisha hari ibintu tujya dutekereza twicaye tukabiru Imana igumugisha Imana yatumishime Imana nishime natangaye nasanze tugira abantu b'inshuti cyane arimo abashumba badutekereje nabonye pasta kuva muri ADEPR Adeli ari kwinjira na pasta Kagame izina ry'itorero ntabwo narifata ariko nzi ko ari Kabuga reka nabo basabe bahuguke imubwire kugira ngo nawe turi muri yubile ibamo ibintu byinshi ibamo gutangira ibamo gusoza ibamo ubuzima usengeye kujya mu gihora abashyitsi aba bashyitsi bacu imana ibahe umugisha mwicane imana ibahe umugisha cyane hari ariko madamu wa muganza ari umurebera ni umwana warerewe hano mu mateka muri bwa bwana bahoze bavuga amarangamutima ubu rero amuhagarariye nawe tumuhaye ikaze aha hantu Imana iguhe umugisha yicare. Kuko buriya hari ikindi gihe kizaza. Ndi kumwe rero
n'ishuti yacu muvuga butumwa Emery hamwe. Yes, Flash. Yahagarariye abandi bavuga butumwa twakoranye umurimo hano kuri Heromoni, hari abandi bari buze, uyu ni umujene twakoranye umurimo hano, ni inshuti yacu, none ni kubwira abantu ni Emery. Ntabwo yari yampamagara ngo njye mu pasiteri, aravuga ngo dadi wanjye. Oh, hallelujah! Look what he does. Oh, my God.
cyawe amina yesu nashimwe bose asomere zaburi ya 43 umurongo wa 5 wa 6 unda nasomera rwandiko rwa kabiri kwa urahandi cy'abakorino igice cya mbere umurongo wa 10 nibutse iminsi ya kera nibwira ibyo wakoze byose ntekereza umurimo w'intoki zawe uramburira amaboko umutima wanjye kugirira inyota nk'igihugu kirwijwe n'amapfa amen reka tugwandike rwa kabiri